Muraho. Amazina yanjye niswe n'ababyeyi banyita Niyonshuti Yannick, nyina ndi Niyori, nkakina ndi Kiramani cyangwa Mudugudu. Kode yanjye ni 38. Ok, waba ukunda Kiramani, Papa Sava, Intare y'Ingore, Kibonke, Nsabi, Bijiyo Bija ndetse n'uwita Nyambo, Regis. Ok, ni ukuvuga ngo abangaba Majalik Films Festival yabazaniye mu ntara zigiye zitandukanye. Bugesera niho batangiriye uyu munsi ku itariki 17, Ngoma bazaba bariyo ejo bundi, ni ukuvuga ngo bazahita bakurikizaho Huye ku itariki ya 1 y'ukwa 11, ku itariki 8 bazaba bari i Kigali, no ku itariki 15 bazaba bari i Musanze, ku itariki 16 bazaba bari i Rubavu. Ese waba uzi iyi Masharike Festival icyo igamije? Igamije kugaragaza aba mbere n'abanyuma mu bakinnyi ba filimuzi bakabahereza ibikombe. Nagira ngo abantu mureba filime nyarwanda muze gutanga amanota ndetse muze gukurikirana iyi Mashariki Festival filimuzi yababazaniye mu ntara zigiye zitandukanye, ndetse mubafashe no kuba bahatanira ibi bikombe byabo. Reka turebe ahantu byatangiriye uko byari bimeze hariya hirya mu Bugesera. Uyu munsi nibwo byatangiye hariya hirya mu Bugesera ku itariki 19 z'uku nguku, nibwo Bugesera ubu ngubu bari bariyo ukuntu byari bimeze. Reka twumve bimwe mu biganiro bagiye bagirana n'abanyamakuru, ubundi uze gusiga ukanze subscribe hano kuri MJ Line Challenge, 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 Challenge umunsi ku wundi. Byakiriye neza cyane kubera ko Mashariki ni ikintu gikomeye hano mu Rwanda ndetse no hanze yaho, kuko iri international. So rero ni umugisha kuba ndimo, narabyifuzaga mbere, so nanjye rero nageze aho mba umunyamahirwe, ndi happy kuba ndi muri iri rushanwa cyane. None se hari undi tuyihanganira? Ahaha, nana twese turayishaka, tuzanayigabana, ariko njye nana aho nizi uyu wabo. Ntabwo ari ukugutera ubwoba. Dusoze, hari projet wari waratangiye, iriya projet yawe byaje kugenda gute, byarangiye gute? Abakinnyi bamwe barapfuye, abandi bari mu mahanga, ariko nibongera kugaruka nzayikomeza nta kibazo. Muraho, mwiriwe neza. Nitwa Ingabire ya Apollinaire, nkaba nitwa Kamarade muri filime yitwa Inzira y'Umusaraba. Imana.